wicaye hano ku muhanda Wacu baranyirukanye. iwanyu barakwirukanye cyangwa n'umugabo wakwirukanye umubyeyi agatinyuka akirukana umwana nta kibazo cyabayeho ahubwo mbwira byageze gute Nyine abahungu baneye. ngo abahungu baguteye abahungu bangahe ahubwo uwo iri n'ikirara we nakubonye ni ukuvuga ko ninda utwite utazi n'uwayiguteye nakumvise hanyuma ngo bigenda gutera none se kuki ubundi yayiguteye ese iyo wanga kuyisama ukunama byibura ikaguca hejuru ntuyisame Isoko byarangiye bibaye. Wagasama ye ngo byarangiye yinjiye uri igicucu reka uri igicucu bigaragara ko n'aba bana utwite dore si umwe cyangwa babiri nimba ari bake niba nta soni iyo usanga asaba abahungu baguteye inda bakakujyana maze ukabwe ugiye he ugiye bana abatega bagiye tugiye kugura nabo dufitanye idini muri iki gitondo ese ko bahamagaye ngo ugende fati basiri hariya uhanagura ziriya ntebe ubone kugenda ariko uko kuzamuta mu rugo buri munsi simbikubwira nta kintu maze uzajya ukenera ese kuje utaransuza ari uko nyoko yagutoje mukobwa kandi umugabo wawe ejo yakoze umugabo wanjye se yakoze iki kandi bakame yarajanye ibirigi bimumerekera mu mufuka yakwibiye igiri kumumerekera mu mufuka ko ntaryo nabonye hano ariko uyu mwana ari nka nyina ko niko harya ngo yari yagutaye mu cyaro uri nkanya kwa mwana uzapfa nabi nyoko n'umugome rero nawe ugiye kumuherekeza icyana yego rwanda ko rumeze gase nyoko hewe ndatara kana bakiye karabakiye yari bwiye nyoko gaje nzaza ariko sizongera kugutuma gusa ngo kugutuma hano uri kumva ukameze nta gashinze ni kanyina ewe ko mama bababarira ariko ntabwo twakaragira mu rugo hasi uri kubivuga uvuye mu cyaro aka kanya Uzi se uzi ibyo twakoze bazima kabeze hano suriye wese n'ibyo ndi kubwira ubanza uri bumfatuka simba uri bunjyane he nimba uri bunjyane sinzi na njyana umukire shiriko numva nayo matsiko narabyumva ova uzi ko mutima nakunze byera igihugu gisa nkawe Change munona pa please ntabwo mbyara ngenda gukunda urabizi the dog sina muntu n'uyu n'umutamuzi twese haba mu Rwanda no muri Amerika na Chris Brown ubwarabizi wambabare kubizi ko nari hano yashatse kuvuga yuko namutenja nkamubwira yuko ari Chris Brown wayi no je ntabwo nerinda ndi murona shiri kubizi kana undi bungu ryamanye na wambariye kushira imbabara ndagukunda seriously ndagukunda ariko ndayo wa no jamais ni mission impossible change murona kandi ubyumva I swear I love you too much ariko kuri icyo ngicyo cyo yuko nagutenda nje ntabwo nerinda wihangane ndi murona sibyo mbabarira seriously urabizi ihangane sibyo ariko ibyo ngibyo byo byibagirwe n'ukuri kw'Imana ndabikubwiye basi reka sinshaka no kugumya kukubona no siri wambabariye gogo no yanjye ndayijyana yego ubuse cyangwa nyikere bakana urumva nta n'igice sinshaka iki nari kunywera iki ntahandi undi se ko nari nyataye maze ano mafaranga ugenda uruguremo biscuit sibyo ni ukurakoze umubyeyi agatinyuka akirukana umwana nta kibazo cyabayeho ahubwo mbwira byageze gute nyine abahungu baneye inda ngo abahungu baguteye uzigera urenga ruriya rupangu wagiye hanze utazantaburiza kugira ngo batazagira ngo inda ni iyanjye urumva uzajya uguma hano wigire urebe televiziyo ndanirwa nirebera televiziyo urumva no mu cyumba hariya habaye ngakambaye niko uraho neza uransuza ibiki ubundi ngewe ariko ntabwo uzi umuco nyarwanda umusuru umuyobozi
byahubwo kukubona baye nk'wari ubyutse kwago n'umuntu yorosora gwabyukaga ako ibyo iyo sintuza ibyo si uko wabuze ibyo uvuga oya ako nubizi ko nkwemera nk'umusaza w'umugore wanjye ntago nagucaho nagusuhuje kandi n'umuco w'abantu umugore wanjye we nshaka kukubaza ikibazo kwanza mbere na mbere kuki umugore wanyu nanjye ngo umugore wanyu kuki mushiki wanyu mutesha umutwe ntago namutesha umutwe niba muyima nshaka kukubaza ikibazo kuki mutesha umutwe kungize nka pirata bamanywe na Yesu ahubwo se urabona wowe utarenze pirata niko wowe ubundi ubona mushiki wanjye atarishatse wa makaritasi waranze ukirirwa umutesha umutwe ibintu wirirwamo ubundi ni ibiki none se yaniteye inda sigaho reka nkubwire ibintu bisigaye ubundi reka nkubwire iki buretse ushingiye ko uri musaza w'umugore wanjye tuzabona neza urancitse uzambona n'uwundi wa makaritasi sindi umuyobozi w'umudugudu nzagufunga ase umwana wawe kuki uba wiriwe mw'iyi myenda kuki utahenduye ariko mama njya numva abantu bavuga ngo batomboza kuri telefone bakabona ikigabo nawe wabikoze ukakibura ego ko mama yanjye ikigabo gusa urumva ushaka undi papa wawe ndahira akuze kandi reka rero tubikore sibyo ubuse nandikamo 8 2 cyangwa 2 sikari gura wane kigabo kigikireka makara kinama iyi nimero ngo nabwiba ureka nomza yewe muraho neza muraho sha samu wamenye ntabwo nawe ahantu wagiye noneho hano ni Burayi wa sha nyine twimukiye hano haranashyizemo abapanga mbese n'iki kikugenza mwebwe amafaranga muyakura yega Yesu yarishyuye meze neza ubwo bona kugira katatunyura mwebwe se none se yewe ntago ninda yende kureba nyine udufaranga madamu yakoreye nyine ngo njyane turese reba hano duhinga hajya hejuru na madamu ako se ko umugore wari ugomba kwishyuza niwe wakishyuje madamu arakuriwe madamu arakuriwe pe sinaruka no kumubona byose ahubwo buriyuze ariko mama kubanukaga bari guhinga we n'umugore reka bakagutuka guse bakawe kukimwandikiraga umwana ni ibintu byabana ahubwo njye nzakwishyura kandi ubwame igitebe kimwe nayishyiramo umwana ibibazo byaba bikemuye ibyo nebireka ubu se umuntu utagira akazi wazanyishyura ariko wazamurera n'umusiri sibyo ntacyo ubwo wongera kuri 50 gira uti 50 ni wowe aho yongera kuri 10 nawe wamugana umwana azavukire mu cyondo umwana bakatumufashe mbana ntabamenye jewe jese ko mbazi unzira nari umuyobozi se w'umudugudu rwose kagire inka rwose ndakuzi cyane ahubwo narinje no kukureba dore n'igihe wimukiye aha niho naguze ejo bundi iki gipangu ni icyawe ni icyanjye noneho ni mwese mwanyoreje ibaruwa kakavero warakabonye narakabonye karagushimishije cyane uri umuntu w'umugabo rwose reka njye mbashaka kubana n'abantu b'abayobozi oya nibyo no kugira ngo dukorane tugenze gute ko narinje wenyine kukuri none se waruje kundeba kandi mfite ikibazo cy'umuturage nje gukemura hano muri mu mudugudu nagi rwose twari dukuriye burya kubana guturana n'umuyobozi ntimumenyane burya ntabwo rwose ari ibintu reka nkubwire rero reka tubishyire ku wa 4 uzanze ndebe ku wa 4 niwe wanjye tuganire boss ko mwiriwe ahangaha ntabwo mwakoze niriwe hano ngutegereje
niyo mpamvu rero nari mbitabye ariko no kumbabarira habayemo ikibazo cya mbutiyaje nkabicira amasaha. Darius nagira ngo nsobanurire impamvu ariya mafaranga taragera kuri konti ndeba nkasanga nta mafaranga aragera nicyo naguhamagariye. Bose muri iyi minsi urabizi ibintu byarapfuye akazi karahindutse abantu ntabwo bagihemberwa ku gihe nicyo kintu cyabiteye. Ariko ndimo ndabishyuza bari abantu harimo abantu batarama amafaranga ni kubishyuza nshyizemo imbaraga zanjye zose. Darius ejo bundi wambwira ko amafaranga ararageze kuri konti amafaranga ndategereza mbona nta mafaranga arajyaho hashize iminsi nta kintu wigeze umbwira. Darius ndagira ngo nkubwire kuri ushaka guhombya company kuko utakurikirana amafaranga ngo yishyuze uyashyire kuri konti mbone ko konti ya company igende neza. Boss ntabwo ngamije guhombya company ndashaka ko company itera imbere ikagira hivi ikagira higera. Nanjye ntabwo mba nicaye ndabishyuza amadeni yose ari ahantu hose hatandukanye buri munsi njya kubishyuza bakambwira ikibazo cyo ko batarahemba ariko ndi gukoresha imbaraga zanjye zose kugira ngo bashe kuma amafaranga. Darius ukwezi gushize ukabura umushahara wawe wandebe gute none ibaze ukwezi gushize abakozi ba company bakabura amafaranga bahembwa ari ugomba kuzana amafaranga yose y'akazi twakoze akajya kuri konti urumva mwandeba gute ntabwo mwantera amabuye. Boss ngiye narababwiye barambwira ati mu gihe cy'ibyumweru 2 barabamaye amafaranga ku itariki 23 z'ukwa kabiri bambwiye ko amafaranga agomba kuba bayamaye nkashyira kuri konti. Darius ndagira ngo umunsi ntarengwa kandi utarenze icyumweru wo kugira ngo umbwire ko amafaranga yose n'amadeni baturimo kuzaba wayishyuje amafaranga yose ari kuri konti nyabona mbwira. 23 nibirenga amafaranga atarageraho icyo gihe nanjye nzaba nshaka ko company itatera imbere ariko ngiye kiri imbere nuko nshaka ko company yacu izamuka nanjye ndi kubishyuza ibyumweru 2 byonyine amafaranga araba yabonetse. Ariko ntacyo ndabyemeye kuri 23 siko tuvuganye yewe uramutse utubahirije izo gahunda nayo masezerano tuvuganye mwizina uzabibona dusohoka genda. Sawa umunsi mwiza. Niko Vestine Karame muyobo amakuru y'iminsi ni meza. Sasa impamvu nagutumijeho Vestina rwose hari ikintu cyambabaje. Se Vestina ko musaza wawe yagize gutya agafata umwana w'abandi yarangiza akamwangaza akamutera inda umwana w'abandi akangara yarangiza umwana w'abandi akaba yirirwa arara muri ya miferege imwimanukamo amazi. Vestina koko musaza se uyu cyamntuza kabwira ewa we niyo ngegera rwose ngo nikabwira kabwira yo kabwira sha kabwira terenda hoya none urabona yaramuteye rwose muyongere nitwa musaza wanjye n'ikiremba ntabwo nenzika terenda ngo iki nta n'umukobwa njya monona nawe. None se uravuga ngo ni ikirembo urabihamya? Ndabihamya twagiye kumuvuza uburemba biranga burundu ndabihagaze rwose. Ubu se Vestina reka nkubaza ikibazo. Umunsi umwana w'abandi yabyaye umwana usa na musaza wawe fotokopi. Muyobozi abantu barasa bazaba bamubeshyira rwose uko ndabizi. Bazabafunga azaze hano ndebe ko adashyukwa. Yemuyobo reka dutaha ubwo sinze nibarakize nzamubaza nagaruka. Umwana se kwagira ngo atera kubita. Use bakamwe bari hera. Ibintu biri kujya bidihara. Mwana wa yakuvuga kubikira mu bibazo. Ayiwe! Bakame we! Waka! Yes. Ubanki se wo? Yewe iragushyikiriye ntabwo tukujyane kwa muganga reka nyigufatire itakuvuna rwose Twandikira umwana ese byamwicaje n'iki asohoye kuri kumutera kwa kivanye
ese we ntukarire nk'umwana ukuntu uri ku murongo umugore wanjye arabaye igiti kirakubise terura neza igiti mundi mugire nyina wawe ntabwo naje mukanyuma ubugari mubyimbe sha mubyimbe